ubwoba buzamucecekesha. Ariko baribeshyaga. Ni mu ntangiriro z'ikinyejana cya 19, mu majyaruguru y'u Rwanda. Abakoloni baje buhoro buhoro, bitwaje impapuro, amadini n'imbunda zije zihishe inyuma y'amagambo yabo. Amategeko mashya asimbura imigenzo ya kera, imisoro ikanasabwa n'abatagira icyo bafite, imirimo y'agahato ikitwa gutegeka neza. Abakoloni bategeka amategeko yabo, abaturage bakunama. Ariko hari umugabo umwe utabikurikiza, areba, yumva, atekereza ku gihugu cye cyigabijwe n'abanyamahanga. Byatangiye yihangana, atanga icyo ashoboye, akora ibyo bamuhatiye, yihanganira umujinya we, ariko umutima uranga, ukozwe isoni n'agasuzuguro bimuremerera kurusha inzara. Umuyobozi umwe w'umukoloni yazaga buri gihe, kwishongora n'agasuzuguro ari byo agendana gusa. Buri uko agarutse arushaho gusuzugura imbere y'abantu, arushaho kubakandamiza. Uwo mugabo kwihangana biramunanira, biramurenga. Umunsi umwe wa mukoloni aragaruka, ariko atazanywe n'imisoro, ahubwo aje kwirekana, aje no gutanga urugero. Asuzugura abaturage, arabatuka. Yari ameze nk'aho ubutaka bwabo ari ubwe. Hanyuma uwo mugabo yegera imbere, nta gusakuza, nta kwinginga. Ahagaze imbere y'umukoloni, batangira guterana amagambo, byivangana n'umujinya, maze mu kanya gato amateka atazibagirwa. Umugabo akubita umukoloni, umuzungu agwa hasi. Guceceka mu misozi hose, umurambo urambaraye hasi. Abaturage babona ko n'abakoloni burya bashobora gupfa. Isi yose irahungabana, ariko we ntiyahunga, kuko azi icyo bisobanuye. Ibyo amaze gukora ntibisubizwa inyuma, nta gusubira mu bucakara bwo guceceka. Inkuru ihita yirukanka kurusha umuyaga, imidugudu yose iravuga, amaso yabo arumirwa. Abakoloni bahise babyumva ko ari intangiriro y'ikintu kidasanzwe, ko abaturage kumvira bitazongera kuba itegeko. Igisubizo cyabo kirihuta, abasirikare baratera, kumuhiga riratangira, iterabwoba rikwira kurusha inkongi, ubugambanyi butewe n'igitutu. Umunsi umwe mu gitondo bamuzengurutse, ntaho gucikira, ntabyo kumvikana, gusa umutwaro w'ibyo wakoze. Baramufata ku mugaragaro, bamukubita rikabije. Ni kwari ukumuhana gusa, bashakaga no guca abandi intege. Bibwira ko kwica umugabo bizica n'ubutwari bwe, ariko ibyo biteze habaye ibitandukanye. Ubwoba bwahinduye uruhande, abaturage ntibibagiwe, bibuka uwo mugabo waberetse ko abakoloni nabo burya bambaye umubiri. Iyi ntiyari inkuru y'ubugome gusa, ni inkuru y'umurongo waciwe, umugabo washegeshe igitekerezo cy'uko ubutegetsi bw'abakoloni budashobora gukorwaho, umugabo werekanye ko ubukoloni nabwo bushobora kuva amaraso. Izina amateka akibuka ni Rukara rwa Bishingwe.